Banyarwanda, Banyarwanda kazi ndagarutse kubasuhuza bifuriza amahoro ya nyagasani kandi mbabwira nti mukomereho muri hose ku isi ibyo murimo byose mukore ku buryo byemera itungano. Nitwa Sylvie Mukankiko, aho tumenyeranye uyu munsi ndaje mbabwire nti ndaje gato mbabwire nti mukamatebeze mwese nayo bemeye ku uyu munsi nyibaha. Impamvu nari nayibimye ubushize nuko nashakaga kugera ku 800 by'abasubscribers bene nabigezeho ubwo rero ariko ubungubu bimaze kugera ku 800 niba ari n'ijana nzongera kuyibaha nibigera ku 10 nigera ku 10 nzongera kubaha mwa bizu komere kamate bizu. Abantu bwa mbere namwe ntago nabima mukabote bizu mwa komere cyane. Hanyuma rero mukanisa subscribe kugira ngo namwe nzogere mbahe kuko nzajya mpa abashyashya baje gusa hasigaye tukomeze dutere imbere tukungware ibitekerezo dukomere dukomerane. Ubu rero byumvuhore Jean Baptiste atangiye avuga ngo arabirambiwe ngo yarabirambiwe kera ngiye ntawe ndarambirwa ntabwo ndarambirwa kuvuga kubwira abanyarwanda kuko ntabwo urambirwa kwigisha kwa nabirambirwa kwigisha cyakora yarambiwe wenda ibindi bitari ngenda narambirwa ngo yarambiwe ngo amatika hari ngo impunzi ngo ziri ahantu hose ngo n'ikindi biki yararambiwe kandi indirimbo ni yakera cyane ahari. Ubwo rero njyewe ntabwo ndarambirwa kuvuga abantu bibeca ko ngo nzaceceka ntabwo bari baretse aracyari kare igihe mutari mwahinduka ntimuzarambirwa. Ndabashuhuza cyane amakuru anyuranye, mujye mukurikira kuri Facebook, mujye mujya kuri Twitter, mujye mujya kuri Instagram, mujye mujya kuri YouTube nyine mujyeho, WhatsApp mufite amatelefone yabahenze n'impamvu mugomba kuyakoresha mwumva amakuru nicyangwa n'amakuru. Iyo udafite amakuru hari ibigucika, hari aho utagera. Kurikira uko isi igenda, uko amakuru uko isi yituruna, uko mu Rwanda byifashe, uko politiki imeze, uko ubuzima bugenda, uko ibintu byose. Kurikira kugira ngo udacikwe. Telefone yawe urayiguze watezemo amafaranga menshi kugira ngo ujye guha amakuru. Nta kintu wayiguriye twita bakwita base kera abantu ntibabagaho. Kera abantu babama ntibagendaga bakadutuma inyuma y'imisozi tukajyayo. Wagenda ariko kugira ngo amakuru yihuse akugereho byihuse nyine niyo isi igeze ugomba gukurikira telefone yawe urayiguze, Instagram, shyiramo Twitter kuko Twitter igihe yagishyizeho amakuru utayabona. Instagram, WhatsApp, shyiramo Facebook n'ibintu byose byoroshye cyane. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ngoreka ngenge ama Facebook yanyu se ngo bikiri biki afe munagira ibyo akunda ubwo nawe ufite ibyo urimo wabugani reka nguhe ubwigenge bwawe umuntu yigenge ku byo agomba kumva no kureba. Ariko njyewe icyo nkora ni ugushishikariza ni ukubwira nti kurikira amakuru amakuru niyo ya mbere. Ubu rero umunsi turaganira kuki nta nubwo ari kuganira noneho ndagarutse kwiyama nanone kwiyama. Uyu munsi ndiyama abanyamakuru baba mafeki n'abapolitisiye abita abapolitisiye na abapolitisi bari mu Rwanda b'abanyarwanda bashobora kugira ikintu bakora mu Rwanda ntabwo barenze 10 muri miliyoni 12 ndababwije ukuri. Ndabakaga inkotanyi zo nta abapolitisiye n'umurimo abita inkotanyi mwese n'ababaye zo n'abise zo kera bagiye muvuga ngo muri abaminisitiri ngo muri abadepite mwese ntabwo nta politike mwabimenye nta politike muzi mwafite igihugu gusa mwaraje muje kwiba gusa nta kindi abatarigi bavuyemo kuko ntago iyo mu kuri politike nzima ntago mwari guhunga dahiye kiri cyambere nuko bimeze iyo ukora politike nziza igihugu kiba kimeze neza. None se mvuga ngo mwakoze politike byarabananiye mugahunga mukagenda cyangwa se mugapfa cyangwa se mugafungwa no ntago byashobotse ntago turakora politike kuko iyo dukora politike mu Rwanda iyo dukora politike ntago tuba turi bimeze gutya. Iyo wogoshe umuntu muzatiye umuntu atuvaho iyo uriye urahaga
sibyo ntongere kujya niburiye ntuhaga mbono kuvuga ntago ntago wari bihagije ntago wahaze kwa ntago uhaga kuko iyo uri uhaga tujye kuri toilette uri tuba bikarangira iyo iyo ntibize ngo ntago munda byawe kirimo he nuko uvuga ngo abanyarwanda ntago twari kwakira politique nta na rimwe nta ni kwari kwakira Tu ikina ntago twatwirwa mutukana mugira gute mushwana mwiruka imisozi byose byabananiye. Kusibiga birimo. Ubwo rero uyu munsi reka nsaka rugamba ntawumu ntabwo babintera. Ubwo rero banyarwanda kazi ndaje ngo niyame abanyamakuru bari mu Rwanda b'amafeke uturu tudu petit kwitwa kwandika muri rushyashya no mu gihe nahe hose bira abanyamakuru bwose bw'ufeke bwo bw'ubutinde bukoreye ndazabwo gusa nagira ngo mbanze mbwire abanyamakuru bo muri rushyashya gastopo kongera kuvuga mu izina ibintu ni serero no nta mikino mabavuga ngo nagiye niya abantu ngo seka no nta byo guseka ntago kirimo guseka nange narabihagaritse ubu ngo nta bitwenge bigomba kuza aho bageze ubwo se rushyashya yandikwa na iyoborwa na agahongo kayiwe wa karapfuye ka mbere karapfuye ntwabo cyakishye bira barakishe bamaga gukoresha barakica hayi hakandi kitwa Lambert Gatare kariya mugore wa kwambere yapfuye kangije gashaka ndi gashaka uriya odeta mu mwene wacu kwa nane kayimo kwiga kanyandika ngo ndi inkotsa ugo ndi inkotsa okay kurugutura amatwi noneho ngusakurize guhera uyu munsi ngusakurize mpaka ushire bumwuka cyangwa se ugapfuka mukavuga ukamanika maboko usuko ntano yemanika so no gatare wowe ndabizi kunyumva kuko ujya kuba ngo ni inkotsa ngo nawe ibyo bavugiye ngo ndi inkotsa ngo nuko ndavuze ngo babantu bajya gutanga ibiganiro nibatore ngo bavuge bagaca amarenga ngo naravuze ngo naba ngo nabifatiye ku gahanga gena vuga ntabwo ari byo umuntu ujya kuvuga ikiganiro agaca ku mpande akazenguruka akava Kigali akagenda akabaza akajya Kibyumba akazazenguruka akagira cyangugu andi nzira njyewe ni hengo ngu mbivuze none kanditse ngo naravuze ko ngo batutsi arizamo n'abatutsi nakoresheje njyewe uretse ko abatutsi nyine ndabavuga ko babaho njyewe navuze usanga hariho abatutsi n'abahutu ntabwo ari njyewe wabiremye sibyo ntabwo ari njyewe wabiremye abahutu n'abatutsi ninapfa nzabasiga ku isi nubwoko niba mutemera kubura abantu n'abatutsi ibyo birabareba ariko ngenda bivuga kubera ko nzi ko bibaho narabisanze indangamuntu nafashe bwa mbere yari yanditse muhutu ni ingeso byiyandikiye none se iyo muvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi abo batutsi ni abake ntabwo ari abantu none basigaye bahindutse ibiki bahindutse ingege ihene cyangwa inka cyangwa inkoko ntabwo bakiri abatutsi mwararokotse jenoside yakorewe abatutsi sibyo amarokoka mwarokotse kuba muri abatutsi jenoside irangiye mwabaye inkoko cyangwa imbwa cyangwa amahene ntabwo mwakomeje kuba abantu b'abatutsi ariko ni ibiki ubwo rero nyine ngo yabonye ariko mwamwayegakiko mwashyizeho imiyaga ku mwara mujye kuri rushyashya murabibonaho ikiganiro hariho ifoto ya padiri Thomas Nahimana na Kayumba murabibona nyamwasa niyiriho murabisoma ngo Mukankiko ngo inkotsa ngo inkotsa ngo ikorera padiri ngo ngo Kayumba Rugema ngo yaravuze ikindi biki ngo urangije ngo yankotsa Mukankiko ngo ifatira ku gahanga ngo batutsi ngo bavuze ngo bikiri biki arewe ubwo rero muragira ngo muvuge ngo batutsi ngo muvuge ngo mvangura amoko se arewe sike ngo mvangura amoko ngo buriya ngo ntiyayobora u Rwanda ngavangura amoko ngo munsebye ngo nababwiye ko mudashobora kujucikisha nta nubwo mushobora
keretse nakubwiye ko keretse nuzana isasu ugakubita muri rurimi rwanjye muri nzaceceka nakuzana ngo muntangishe ngo navuze abatutsi umva niba mwabuze ibyo mwandika ibinyamakuru byo mukaba mwabifunguye mukaba muzi inkuru zo kwandika mubifunge cyangwa se mwandika ibyo abagore ba uko mwana ubwiye abagore banyu mwandike mu byandike kwa ngewe ntabwo ngomba kubasije yanyu nimushaka kunyandika muzandike ko mvuga ko ushaka ku Rwanda rutengamara abantu bagahinga bakeza bakorora nibyo nkunda mwandike ubuhinzi mwandike ko nkunda ubuhinzi no kunyandika ngo ibyo byose ngo ndakunkanga sinkangika maze ndebe sinkangika ahubwo reka nze nkwereke ngo ni inkotsa ndaje sakurize noneho guhera uyu munsi inkotsa ni yayindi ijya mu ishyamba igakotsakotsa cyangwa se mu inkotsa y'impeshyi yo ibi n'akaze inyombya ndayizi ukuntu ivuga ndabyibuka ntabwo nabyibagiwe baravugaga rero ngo inyombya ngivuge ku gasozi ngo ibikungura ngivuge ahasozi ngo hapfa umuntu inyombya ko zivuga buri munsi ko abanyarwanda bose ko imitwe yanyu ntazi ikintu kirimo inyombya ivuga buri munsi ngivuge ku musozi ngo hapfa umuntu abantu bapfuye ku musozi kuva inyombya zahaza nibangahe ku musozi w'u Rwanda mbere ya 94 nkota nk'iziteraza ngo zizica abantu ko ziboneye kose ku musozi w'u Rwanda sibyo hapfaga umuntu nka rimwe mu myaka 10-30 kandi nkotsa yavugaga buri munsi iyo nkotsa yateraga umwaku yakunguraga umuntu umwe mu myaka 10 kandi nawe agafashaje iyo nkotsa yakunguraga neza kamemo nange niba ndi nkotsa ikungura u Rwanda neza ikibazo kirihese ariko abanyarwanda bafite ubwenge buke cyane ntazi ukuntu sinzi ubushyize ku munzani nta n'ubwo bwawe bwagera mu magana amahari cyangwa ufite ku ijana ntabwo bwagera kuri rimwe ku ijana ngo inkotsa ngo irakungura ngo ivuge ku gasozi ngo umuntu arapfa kandi ku gasozi hagapfaho umuntu umwe mu myaka ijana kose iyo inkotsa ikunguriraga ahubwo ubwo hari umuntu wari ingegera wenda ashaka nko kwiba cyangwa se b'abapfumu b'amafeke inkotsa yarayumvishe arangira wenda ageze mu rugo apfusha umuntu cyangwa iki byose kubera ko atanamwitayeho wenda cyangwa atamuvuje ahita avuga ko ari ya nkotsa yavuze ibyo bikaba arangiye ibintu bajyaga babeshya abantu ngo abantu batera imyaku ngo abantu ngo barakungura ngo abantu ngo bitiyega n'ibyo byose ni ukubeshya abantu abanyarwanda washaka kubakina imitwe yabikora mu minota ibiri abanyarwanda kubabeshya ntabwo byoroshye bigoye ntimukajya mubeshya ubusa inkota izo nkota nyizi zandika muri rushyashya zifitemo amakosa ntarubwo zizikora ikinyarwanda ariko zarabakarumye zarabafashe zarabacigatiye nta kibazo rwose mubona ko ngo ari ibinyamakuru ngo by'umwuga ngo bikomeye cyane kandi n'ubugegera bubyandika butazi no kwandika mujye mumureba amakosa bukora bw'ikinyarwanda ikinyamakuru kitazi kwandika kigashyira hariya inkuru mukazifata kubashyiramo Mukankiko ngo natumase Nahimana ngo n'abandi mukavanga buriya ngo nibyo niba mwanditse ikinyamakuru mwakwanditse neza mukabishyira ku murongo neza mukabisohora mwamaze kubisubiramo mukabisoma uzi ko ari gukinisha n'abantu no kugira abantu ibicucu abanyarwanda bahinduye ibicucu ku mugaragaro izuba riva ubwo rero ngo ubu rero mwaba mushaka musigaye mubona abantu bavugisha ukuri bagira gute mushaka kubariraho amahiti hano amahiti harya ngo mushaka amaviyuzi ngo mwashakira kuri Mukankiko na Nahimana arewe no mushaka ibindi mukora mujye guhinga kurya amafaranga y'ubujura ntacyo amaze mana koko ubwo rero abanyamakuru banyu nuko bameze nuko bakora basigaye bashakisha ubukuru bwo kutukana bwo kugira gutere ngaho ni mungu rwa Rwanda hano mu ruganisha abanyarwanda rubyiruka rw'u Rwanda rw'ejo abana batoya abana mu kibyiruka mumbwire rwa Rwanda rwanyu nkuru rugeze ngo ndi inkotsa ngo kubera ko ngo abantu ngo bafa ngo kwa kumfatanyije ngo fatanyije ngo na Thomas Nahimana ngo ndi inkotsa ngo mba kurugutura amatwi ufate ikintu bose ngo mbwire ukuntu bibigenze byo kwa muganga niba arimo n'ubukurugutwa urimo kugira ngo utumutumva neza byo kwa muganga muganga nawe mwigishe arafata amazi
ari amazi ari ya nka serum ashyira muri serenge akubitemo na bifite umuvumba munini cyane iyo ubukuru gutabarasohokamo urumva ugira gutya ubukuru gutabarasohokemo utega matwi yo kugira ubundi utega matwi ngusa kurize inkotsa igusa kurize inkotsa mu kankiko niwe wabinyise inyombya ngusa kurize mpaka igihe izo zagita kwigiye igihe kimwe kitari cyanyandika harita ariko higiye kubikora rushyashya ubwo bunyamakuru bw'amafoto bwa FPR n'iki byose ariko FPR niba turi inkotsa niba turi amabandi niba turi mu bigarasha niba turi ibyondi niba turi ikindi biki ko niba ibyo bintu byose muvuga ko ntacyo bimaze mwaturetse noneho mugakora ibyanyu mufite ubwoba bw'iki baringa yagutwara iki wakoze niba ubona turi baringa kuki twitaho utahigi ujya kunyandika mu kinyamakuru cyawe ndi baringa cyangwa se ndi inkotsa nagutwara iki inkotsa se yiri mu ishyamba hari ugiye gusanga mu rugo wawe ngo igihe kigutwara si yivugira gusa yangize ikigendera hari icyo gukoraho padiri Nahimana n'umusazi niba ari umusazi mumureke nimukore ibyanyu mumwihorere abagize ate se gasopo abatwaye iki uratinya umuntu ngo nibaringa uratinya n'umutinya bari ngura ikigoryi rumushwa umurumya bwo n'utinya baringa subwo umugabo nyabake umurutinya baringa umurutinya baringa kwa Thomas Nahimana agatinya inkota nari ubwo yewe nari ubwo ifite magara matanu yikiza ku munzani ntabwo yaguye apima magara matanu niba ndi inkota uramvugira iki wandetse urantinya kubera iki ndagusetse wowe rwose Lambert wowe gatare umukwe wa wundinya gasopo ntuzogere kunyandika mu kinyamakuru cyawe gasopo niba ukina politike niba ari politike nzima nguri kwandikaho wagiye kwandika bariya abasore n'inkumi birirwa barwana mu muhanda izo nkuru ntabwo wazandika ngo ziceho bariya abana bibana jya kuri Afrimax TV urebe ibiganiro bashyiraho by'abana abana bafite ababyeyi bishwe ababyeyi bicanye umwe bakamufunga undi agapfa umubyeyi umwe arafunze undi yarapfuye abana bababonyine mu nzu b'imyaka 12 wakwanditse ibyo urajya kwandika ku nkotsa kubera inkotsa urayishakaho iki wayiretse ikivugira mu ishyamba kiyomba gusa ikarekeraho bariya bucucike buri nyabugogo bariya abantu badafite icyo barya wajya ukabyandikaho ukabyandikaho ufite abanyarwanda barashonje ubwo rero kubera ko uri ingegera ushaka kurya utakoze ushaka kurira ku bantu ubajya kunyandikaho ngo kugira ngo kuko mvuga akarengane abanyarwanda bakorerwa nzakavuga mukuru akarengane havuga abanyarwanda bazagira bakanguke nzabizi neza ko nabisinyira imbere y'imana ishobora byose ko hari umunsi abanyarwanda bazabyuka bakikiza akarengane kabakorerwa nabigusinyira ikinyamakuru cyawe nabisinyamo ikinyamakuru cya rushyashya nabigusinyiramo ko hari umunsi iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe ibyo mwigira byose hari umunsi bizarangira wenda nzaba ntakiriho mwaranyishe tuzaba wera tuvuga tuzaba twarapfuye abandi bareshwe n'ubwoba abandi bareshwe n'ibiryo abandi bareshwe n'amadivayi abandi bareshwe n'inyama abandi bareshwe n'iki byose n'amadiyabete abantu barashize ariko hari umunsi umwe amasaha umunsi uzaba ugizwe n'amasaha 24 urumva uwo munsi w'amasaha 24 hazaba harimo isaha imwe muri amasaha 12 hazaba harimo umunota umwe n'isegonda imwe abanyarwanda bazahaguruka bakibohoza ndabikubwiye uranyita inkotsa irabivuze noneho inkotsa irabivuze ndabikubwiye rwose hari umunota hari isegonda
abanyarwanda bazahaguruka bakiza kukarengane mu bakorera bazahaguruka umunsi umwe umunota umwe amasagonda isagonda imwe ndabikubwiye bahaguruka bajye mu muhanda bikiza karengane kabakorerwa kose ahantu hose igihe cyo cyakwaje ndacyemera kisigaye cyandika police gusa police yafasha abantu 14 police yafasha abantu ngongo bari muri sona bari kwikorera bibiri yabo neza police yafasha abantu bagira gukira gutya police mu karere kana kana ariko yo police nta kindi ntarwo gukora mu gihugu cyo police abaturage bo nta kintu bibabwira iyo igihe ikimakuru cya leta cyandika gusa ngo cyari gusa ngo ngigihe ngo cyafasha abantu ngo police y'urwanda yafasha abantu rimbi yafasha abantu police na rimbi police rimbi mu gitondo saa tanu nimugoroba ejo cyo bundi mwaka utaha imyaka ngayi yashize bandika rimbi na police gusa rero ariko bikora gusa inteko ishinga amategeko ntigikora abadepite barasinze barimo barya mayoneze n'amafiriti yabo yayo bakoreye abaminisitiri wapi bamwe barahuza abandi baragize igisirikare byararindagiye burundu ibiki byose police na rib ni bonyine bakora mu gihugu icyo gihugu mu rwanda irango turango turi inkotsa ni igihugu nyabaki murumva mugana hehe koko murumva mugana hehe wowe umusore nyine urakanyamakuru urabyuka nyine wakubitamo agapantaro kakakwa nyine kaguhenze wakubitamo agasatsi ugakubitamo agapantaro nyine kakahitera nyine kubera ko ngo amafaranga wakuye muri youtube cyangwa ntehe hose ukagenda ukajya gufata inkuru y'umwana wibana mu nzu wenyine ntafite icyo kurya no kunywa uragiye video yayeditinze wishyize kuri youtube youtube ihise guhereza amadolari ijana ku kiganiro kimwe ndabizi iyo murebwa cyane nyine nko mu rwanda babuze icyo bakora basigaye babareba gusa youtube yaguha amafaranga menshi amafaranga uraje ugeze mu rugo urariye iyo usubiyeyo ubona inyuma ifaranga birazamutse usubiyeyo uragiye usubiye kurusha ku ndi mwana warenganye iyo ukora inkuru ebyiri eshanu 20 30 80 ijana 300 500 inkuru 1000 zivuga akarengane ubona akadashira ubwo wowe wumva ugana hehe wowe ngo uri umunyamakuru ngo ufite umwuga uwo mwana ujya guha interiviyu nibyo ngo baramufasha bamuha amafaranga umwana akarya urumva ariko aho karengane niko kagomba gucika apana gufasha uwo mwana ngo umuhe amafaranga akarengane kamukorewe icyatumye ise yica nyina niyo kigomba gucika ni uko iki kibimutera apana gitere uraho umwana umuceri njye mbona mwikoreye imiceri ngo n'amasafuriya n'amadobo n'iki byose ngo mushyirire ngo abakene umuceri usaba urya iminsi igahe basi umuhaye aho kuwuhinga ngo umuhaye n'isuka ngo azawihingire arawurya ishire inda ni iki inda urarya uyu munsi bigashiramo pishi nta nubwo ushobora no kutabyibuha nibura ngo bigaragare niba ngo bigaragare muce akarengane aho kugira ngo ngo ujye kuvugira ngo abantu ngo bantu ubu se ikinyamakuru cyari ushyashya wowe wandika mu wera mbere ejo bundi nyiracyo ntabwo yapfuye ureba ntiyagiye narese ibyo uvuga byo kuntuka urumva byo kugita inkotsa akarengane karashize ibyo mvuga se birarangiye nibura ngo uvuge uti cya kigo ry'icyavuze ntabihari byagiye ubwo urabyuka ukipanga mu rupantaro n'urukweto mu mafaranga wibye bakenga baguhembye kugira ngo uze kuntuka warangiza ukagenda ngo urariye ukagenda ugakora inkuru ngo abanyamakuru ngo nshyize mu binyamakuru umva abanyamakuru namwe mu Rwanda muhaguruke mukize akarengane gukora inkuru zazi kura zirangire kandi akarengane kagumeho kandi bizakugeraho nibitakugeraho bizagera ku mwana wawe uwo mwana hari ikintu abanyamakuru abanyarwanda cyangwa abirabura hari ikintu kinyobera cyabo nako cyacu reka nanjye nishyiramo niyo yayo iyo ubonye amafaranga ugakira ukubaka igipangu ugafunga ukajya mu gipangu mo imbere
ukaba ufite security nyine nimbwa zikomoka iyo haje umuntu ufite umuzamu ufite imbwa eshatu ufite umuzamu wicaye ku gipangu ufite n'ababoyi bashobora kuvuga bati nta kibazo nakaraje urarinzwe kwa urarinzwe warangiza ukasohoka mu gipangu imbere imbere y'igipangu cyawe hicaye abantu basabiriza cyangwa se mayibawo zigenda zirebuzwa zireba zishaka icyo zirye ubutekereza iki iyo wo wumva ngo urarinzwe inyuma yawe hicaye umuntu usabiriza uwo muntu ntabwo azagaruka ntagashaka kukwiba se umuciyeho muteye icyono ngo ni ikigoryi ngo ngasa nabi nyine uragiye nyine umugore nyine urashunguje amabuno nyine uragiye kwa kundi muzunguza uciyeho uragiye kwa umurebye gutya kwa kundi mureba nyine n'agasuzuguro kenshi eske uguziko uwo muntu agahinda nikamufata akomeza agahinda kagakura agahinda kagakura ari muri bamwe bazakora genocide cyangwa se bazakora intambara bazagutera wari uzi kariwe abakoze genocide bavuye muri abo bantu ujye ubitekerezaho mbere yo kwikaraga amabuno ngo cyere umodoka yawe ngo ntawagukura wari uzi ko ari bo bangize iyo mihanda ucamo imodoka yawe ukagura imodoka ya miliyoni zingahejo muri kabashwanya gutse kubera imihanda mibi abo bantu uzi ko bari bangize imihanda enega nubwo atakwinjirira mu gipangu ashobora kukinya inyuma y'igipangu cyabo yahane yese ne yasazi ijya mu mabyiye ikaza iwawe mu nzu nayo uzayibuza uzayikumira nayo uzayirinda nayo uzashyaho imbwa zo kuyirinda yasazi izaya mu mabyiye wa muntu warebye gutya nayo uzabwira umuzamu ayibuza kwinjira mu rugo mu gipangu cyawe yasazi ngo ugende ijye ku biryo bashyize hariya umuboyi ateretse hariya uza kurya nayo uzayibuza yewe nyagasani nyiri ibiremwa simbizi kabisa noneho ntumeho kabisa ntimumeho wapi nishaka ibyo biryo byanyu cya kigunda kiri inyuma y'igipangu cyawe imibu irimo itera malariya nayo uzajya kwivuza nawe uzaza uburayi bakuvure iburayi se bavura malariya kandi itakwica izakwicira nyoko cyangwa umwana wawe nyoko wawe undi nyine wazanye mu gipangu mo imbere izica ariko twatekereje kure cyane nuko ibyo bintu babwiye niyo mwita inkotsa ukirirwa nyine wishyize hejuru ngo ibiki n'ibiki ngo ngarabane n'abaturage ariko si umuturage ubona kugaburira umuturage wahinze akazana akavana ibiryo mu cyaro iwacu bikavayo amata badahambana bakayaheka bakayazana i Kigali akabikuzanira i Kigali ukabirya ahari ubwo ngo umusuzugura kubera iki niko rushyashya we uranaguza amazuru ibyo urya biba byahinzwe nandi wari uzi ko ibyo urya bimwe biba byahinzwe n'amafaranga ngewe nshobora kuba natanze wa mushuka we njye nakoze nkakora nkatanga amafaranga aho muhinzi mwene wacu wo mucyaro agahinga ibijumba nkakuzanira ikigaruka ukanundwa hariya mama di kuki abanyarwanda abirabura kuki mufite ubwenge buke ni ukubera iki abaturage musuzugura badahinze ntabwo mwapfa niyo badahingwa niyo wenda ari mu rwanda musuzugura badahinga haba hahinze ab'i bugande haba hahinze ab'i muri congo haba hahinze n'ab'i burayi n'ab'i burayi ntabwo basa neza nk'uko mubikeka abahinzi bahano nabo birirwa mu mirima nabo ntabwo basa neza nk'uko kwanyu mwirirwa mwirata ariko wirata gute wirata ku bantu gute ufite inda yo kurya koko ukasama
ukajya muri restora ugasuzugura abakozi barimo ugasuzugura abakozi barimo kandi bagutekeye bagutetse ibiryo imbere ngo we wowe shango ngiri uzanye uruda rwawe urutetse ku meza urudinyura ururengeje ku meza mbere ikibuno kicaye inyuma uruda rwicaye ku meza narugura ruparitse ku meza abo umuntu arakuzanye ibiryo yaruhiye yahereye gutunda akora utangiye kwikakaza umutuka kunyarwanda koko abirabura kuki murwaye mu mutwe kuki mutumva kuki musuzugura abantu kuki mwanga abantu bababwiza ukuri kuki mureba kotuzahora tukunde byiza ubutabera n'amahoro urukundo n'ubupfura ubukira byanga ibyo ndavuga ya ntumeho nimumeho mujyane mwirire kabisa uwakugabiye n'umukundo uramugambanira uracu uduco kandi ushaka kureba abo dusumbanya ntumeho banyarwanda kaseka tugane ku musozo ariko tuzagaruka ariko ngira ngo niyame nanone ubwo tugabo tujye makuru cyangwa se n'utundi twose dutinya ariko ubundi ubwo ubugabo butinya abagore butinya ngo Mukankiko ngo Nadine Kasinge ngo nande nande ubundi ubwo abagore uwaguha umugore ngo wamushobora ubundi kariho bahera bajya no gushaka abapfubuzi ngo utwaye iki nakugira ntarwo nzi no kwica imbeba cyangwa n'inkoko sinayishobora kera nkiga veterineri twigisha ukuntu twica inkoko utayabashe yagiye nashobora kubikora hari agacukata kari inyuma mu nkanka ikisinzirira yiga narabikoze nandi mo kwiga kandi nkuko tugomba kuribwa abakunda inyama nyine murabizi ko mugomba kurya inyama urantinya nakugize nte padiri Nahimana ni umusasi n'ingegera ni umujura n'ibyiri iki reka mbwiye wenda hari n'utugure nabonye tusigaye twarishyize hejuru ngo ni umujura ngo ni iki cyose niba waramenye ko ari umujura mwirinde ntazaza kukwiba hari ikindi ubundi ugabanye utugambo ugabanye urunwa ugabanye ngo ni umujura niki byose yakwibye iki imbere yo kubuza abandi ngo kubwira abandi ngo ni umujura wenda ubabaza kuzamwiba ngaho noneho babwire ko vuga ko ari umujura uvuga uturiye ntumufunga amazi yanyu ntazinjiremo si byo batwara amakote yabo bashyiraho amakode atamenya si byo ibipangu byabo babishyiraho imbwa ntibazabe padiri tomasi Nahimana ntazabasha kwinjiremo ko mwamenye ko ari umujura kwa abana banyu babuze guca imbere y'iwe maze ndebe ntacyo azabatwara ntabwo azabiba abagore banyu mubahishe mubamuhishe si byo kuko bavuga ngo ngakunda abagore buri wese afata umugore we amuhishe cyangwa se ashyiraho ingufuri ntazamukoreho maze mugabanye utugambo si byo abakobwa banyu rero mwabyaye abakobwa mubabwire muti mubahe ifoto ye mubabwire muti uyu mugabo akunda abagore ntimuzabegere ntimuzamwegere maze turebe maze ubwo mumwirinde birangire si byo hari ikindi se iyo ibedi agaga ntibarikishe isuka niyo mubona ari umujura yari abibye wenda amafaranga ni muyahishe cyangwa mujye kumurega ubundi se niba yarabibye amafaranga niba yarabibye ari umujura mubizi ko yabibye ndabwiye bari wize uwacu bamwitaga umujura bari wize uwacu nibariya bose birirwa abandi kutugoryi gusa louise uwacu uvuga ngo padiri tomasi Nahimana ngo na guverinoma ngo ni umujura na kayumba rugema tomasi Nahimana yabibye amafaranga angahe kuri konti cyangwa se yabagiriye muri firigo inshuro zingahe mbere yo kuvuga ngo ni umujura
Louise yagutwaye igikapu yagutwaye ibikapu bingahe wende uvuga uti yashikuje igikapu cyane. Yagutwaye yakwibye konti yabagizweho inshuro zingahe ngo uvuga uti uriya muntu ajya ku makonti y'abantu ni mafia ajya ku makonti y'abantu akibaha amafaranga cyangwa se akora mu mifuka yagiye muri boutique yanakora mu mifuka y'abantu cyangwa se namubonye muri boutique wenda yibajije agashyira mu gikapu akagenda atishyuye ibyo bintu warabibonye kwa warabibonye ngaho tanga ikirego noneho tanga ikirego mu Bufaransa cyangwa se no mu Rwanda aho yaciye hose aho igihugu wamubonyemo yiba utanga ikirego uvuga uti uriya muntu ni umujura yaribye mu mufate abajura barafatwa bagafungwa inama tegeko ya na muri boutique barimo video sa kamera zireba abantu biba iba gufashe babwira police bati uyu muntu n'umujura tanga ikirego mu France tanga ikirego ngabaru havre sinahaza nuko birwa bashije ngo abanyarwanda we nzikaru havre byanditseho kuri ntuza sibyo tanga ikirego kuri polisi ya Ruhavu vuga uti Thomas Nahimana n'umujura yaratwibye yaturangije maze bamufate bamufunge are we mwagabanyije ubugambo teye ubute shabye bwa muteye ubute ukuntu kubi kurukubi kurukubi ngo mukore ibindi wa Louise wacu kufite TV show wayikoze neza ugashaka amakuru yandi patera kugiza ati na guverinoma ye bagutwaye iki Rugema kuba muri kufite indayimbo ma TV niba ni radio ufite radio na YouTube channel n'ibiki byose wavugiyeho ukavuga ibindi ibyo byo kuvuga ngo n'umujura cyangwa se ukamurega ukavuga uti indayimbo ma TV irarega Thomas Nahimana n'umujura yari ibi ni ibi ngo turama abandi ngo nange ndi bande ngewe ndaguha uzambwire ngo hadresse za police ni hano hepfo nshaka kugenda n'amaguru nzijya tuzahurirayo tuzahanira ndabuduhurire kuri polisi hano hepfo sibyo cyangwa se mbwire ngo adrese zabo undege ko ndibande nakwibye icyo nakwibye ukizane ubwo rero reka basezereho nakakaye tugomba gukakaza muri ino minsi nuko gukakaza ngo kubita abantu ntibamwigira abanyabwoba n'iki byose kandi niyame na none nari yamye kuva kera abantu b'abagabo mwigira ngo abagabo ngo muri abagabo ngo muzi gutereta ngo muzi iki n'ibiki ngari turutwe utugabo ntazi utwari two warangiza umuntu yakubwira ati ngo shango ntuvuge izina ngo ariko ngo ndagukunda ntuvuge izina ngo ikindi biki ngo rwose ngo ntago shaka kubamenya uwatire tute utashaka kwivuga izina na muvuge abashinwa basigaye barakoreye ibipapuro ibi plastique byo gukoresha mushira muzaye mucomekamo mukore ibyo mukora muve ku bantu uri umunyabwoba ntushobora kuvuga ngo wanyica ngo barakwiye se ubundi uriho uri umugabo nyabacu ubundi uri umuntu baranyica ngo ntumvuge ngo shanga buretse ngo zaba igihugu kiri mu mazi abira igihugu ngo ntizakirangira abantu baricwa ku manywa y'ihangu barakubita amavideo singayase mwihagarareho niba udahabasha kwihagarareho reka no gushaka kwiteretweshwa ubusa nta mugabo ukurimo ntawe ukurimo umenye ko nta mugabo ukurimo mama utagira n'izi nyara ngo murabona izi mbasezere mudakaye kabisa mudakaye se umuntu w'umugabo ntashobora kwivuga izina ntashobora kurwanya akarengane ntashobora kuvuga ikindi biki ntashobora kuvuga ati hari ahantu hapfuye umuntu ntashobora kuvuga umukecuru bamupakiye muri pandagari w'imyaka ijana w'umutinya kujya ntashobora kubisobanura ariko ngo aje gutereta pashka tidasibiki reka basezereho mukomere cyane Imana ibahe umugisha abantu beza mukomeze ubwiza bwanyu ariko abo bantu bigira ahantu babagabo koko ukajya kwandika ibinyamakuru ukareka ubugoryi ubugoryi ngo ukunda igihugu ugikunda ugikunda he abana bashize abana baribana mu nzu abana imyaka icumi n'itanu n'ine kuko se baramufunze nyina yarapfuye warangiza ukajya kubyandika ngo uri umunyamakuru gusa ukabyandika uzi ko ibyo bintu aka karengane kabiteye kadacitse
ntunakurikira igicisho icyatumye umugabo afungwa arengana warengira ngo rizamanye makuru ngo